Ndagusuhuje wowe uri kunyumva, amahoro y'Imana nabane nawe aho uherereye hose mu mpande enye z'igihugu. Nkuzaniye iki rero? Nkuzaniye inkuru nubwo atari inkuru nziza, ni inkuru y'impanuka ibereye hano haherereye mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Ndera. Ni inkuru ibabaje cyane y'umumotari wari utwaye moto yo mu bwoko bwa Spiro. Moto yari ihetse umugenzi nk'uko mubibona kuri screen, iri muri borodire. Uyu mumotari ubirebye gutya wagira ngo impanuka yakoze wenda hari indi moto yamugonze cyangwa indi modoka yamugonze. Ntago ariko biri, ahubwo habayeho ikibazo cy'uko yari ari kwihuta, motari yari ari kwihuta, hacaho indi modoka ashatse kuyisa nkaho ayibererekera, agiye gufata kuri feri abura feri. Ariko mu by'ukuri iyo modoka ntiyigeze imukoraho, nta nubwo rwose yari inamwegereye. Yagize igihunga ajya ku ruhande, ashatse gufata kuri feri abura feri. Yashatse feri arayibura, niko kwisanga muri rigore hano. Moto yamuguye hejuru, ubu ngubu hano bari bamaze kuyimukura hejuru n'umugenzi. Motari rero we yakomeretse cyane, ngira ngo we ahantu aryamye hari hakitegereje ubutabazi, n'umugenzi yari yicaye ku ruhande. Nanze kwirirwa mbashyira muri kamera cyane mu buryo bwo kugira ngo umutekano wabo ukomeze usigasirwe. Iyi moto rero, iyi moto yari irimo izamuka mu muhanda, shaka feri, feri arayibura, niko kwisanga muri rigore. Abantu baragira bati Spiro niko yabaye, si rimwe si kabiri bigenze gutya. Spiro ikibazo cya feri rwose ngo ndagisanganwe cyane. Ngayo nguko rero, dore motari ngira ngo muri kumubona ahantu we yari aryamye, yari ameze nabi cyane, yari ameze nabi cyane kabisa. Irongera ihindukira mu turere turi mama yari iri kuzamuka. Bari bari kuzamuka. None ivamo ireba hepfo iriya. Oya, ntabwo nzi ukuntu nanjye bigenza. Bro, iyi ni Spiro. Spiro ndi kuyibona hano muri borodire. Iyi moto yari iri kuzamuka ihetse umuntu na motari ewana. Niba babuze feri, niba babigenje gute simbizi. Ihise ibata muri borodire, motari ameze nabi byatari, dore aho aryamye, moto dore ukuntu iguye, ubu bazamukaga irihindukiza iguyemo, ahantu muri kubona hariya hakubye niho ihereye, ihita igwamo yihindukije, igwa kuriya, ibagwa hejuru. Ya Spiro bro ni ikibazo.